Igitangaza Imana igiye kugukorera ntabwo kizavugisha karitsiye gusa, kizavugisha isi yose, kizavugisha isi yose. Igitangaza Imana igiye gukora, haleluya! Ah! Kizavugisha isi, igitangaza. Haki ya Mungu olebotelebosia. Igitangaza Imana igiye gukora, Imana irabwiye ngo abantu bagiye kukibonera rimwe, bagiye kukibonera rimwe. Abarozi bazakibonera rimwe, abakwanga bazakibonera rimwe. Igitangaza cy'Imana, ndabona abamarayika bagishyira ku musozi utuyeho, ndabona abamarayika Haleluya, haleluya. bagishyira ku musozi utuyeho. Haleluya. Yesu nahimbazwe ibihe byose. Reka mbarahire mpagaze ku ruhimbi rw'abera, ku kwezi kwa munani Imana izakora ikintu cyemeza abantu ko ariyo wasenze. Imana izakora igitangaza cyemeza abantu ko ariyo wasenze. Reka kugiza umuneshi, Uwiteka akwambitse amakamba. Guhera uyu munsi akira amakamba, uzatsinda abanzi bawe, akira kuba shampiyoni. Tera haleluya! Haleluya. Ongera utere haleluya! Haleluya. Mbwirira abantu babiri ngo Imana iravuze ngo yemeye kugutabara kuva uyu munsi. Imana yemeye kugutabara. Isoko ry'abanzi bawe Imana irariremuye, Imana irariremuye, Imana irariremuye, isoko irariremuje. Abakwanga baramwaye, abakuvuga nabi baramwaye. Tera haleluya! Haleluya. Umva kuntu bimeze muri bitanu Imana yavuganye nawe, igiye kubikozamo bitatu. Bagabanya amagambo, igiye gukora bitatu. Osha karibo lesia karibo satia tonetando, igiye gukora bitatu, igiye gukora bitatu. Bagiye kugabanya amagambo, bagiye kugabanya ayo bavuze. Uwiteka! Haleluya. Tera haleluya! Haleluya. Osha karibo. Haleluya. Iyicarira Imana iguhe umugisha. Haleluya. Agira gute anywa. Dufite abantu benshi bari abahanuzi, bari abapasiteri, bari abavugabutumwa, bari barimo amata y'umwuka wera agakiza, hanyuma banga kwemera intege nkeya zabo ko umwuka w'Imana yagiye kera. Kubera ko tubazi, umugera imbere akakubwira ati hari icyo Uwiteka agize gute ambwiye, ukagenda uzi ngo ufite amasezerano, kumva amata y'umwuka wera yagiye kera, ni akajerekani kigezemo amata, ariko umwuka yagiye kera. Dufite abantu benshi bigeze umwuka w'Imana, bahanuraga bibirangirire bibitangaza. Abo ngabo rero nibo bagushije ishano. Iyo mukubitanye arakubwira ati ropa shakatarabosete, ati kwa runaka barasenga, ati bariya baravangiwe, bati njyewe reka nkubwire Imana nabonye. Umwuka w'Imana yagize gute? Barizo umuntu muri kwe ngo uracyatunze umwuka w'Imana cyangwa yaragiye nawe? Mukobwa, musore, mugabo uri hano, Imana iri kukubaza ngo umwuka w'Imana. Muririmbyi yaravuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo Yesu orebosheterebose none mu mutima wanjye wuzuye ishimwe, nshimira Umukiza wanjye. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo Mwami Yesu, ongera umbabarire, sanze ntarakiranutse uko bikwiriye, nari nzi ko ngihetse umwana, kumbe n'ingobyi nsigaranye gusa. Mbabarira ibyaha byanje byose, narigwaniriye amanywa nijoro, ariko nta gisubizo nigeze mbona. Uyu munsi mfashe icyemezo, ndashaka kwihana. Tugeze aho ngaho, ganiriza umutima wawe. Orebo sharabosi yabose. Mwene data, nta cyubahiro wagira, nta mafaranga wagira, nta mashuri wagira atazatuma ukenera Imana. Ubuzima bwose ubayemo, mukobwa uri hano, musore uri hano, ubuzima bwose urimo uzakenera Imana, uzakenera Imana. Wajya muri Amerika, waba muri etaje, waba mu nzu iciriritse, waba umuyede, waba umukoresha, ubuzima bwose uzakenera Imana. Gabanya icyubahiro n'ubwiyemezi, wongera wibuke aho wavuganiye n'Imana, kubera ko hari umunsi uzayike, hari umunsi uzakenera Imana. Amafaranga ufite yigushuka, uburanga ufite bwigushuka, icyubahiro, amashuri yigushuka, imodokari nziza yigushuka, hari aho uzagera ugakenera Imana. Bakurusha amashuri n'amafaranga, bari munsi ya metero 2, isi yarabamize. Abakobwa bisigaga makeup n'abadamu bari bazi maquillage, haba isi yarabamize. Ese wowe niki watanze imbere y'Imana gitumije ugihumeka uyu mwuka? Abagabo bakurushaga amashuri, bakurushaga amafaranga n'icyubahiro, bamwe bari gereza, abandi barapfuye baribagirana. Mu gihe wowe upfuye bisaba kugira ngo n'imiryango iterane babone uko ushingurwa. Se kuba Imana ikurinze n'izihe? Niki watanze mama? Musore, niki watanze? Mukobwa, niki watanze? Kwa bakobwa beza reboshatarabos, mbese wowe iyo uburebye wowe wibaza iki? We ubwo ni ubuntu wagiriwe, mwene data, bukoreshe neza. Nshuti yanjye, icyo Uwiteka cy'Uwiteka gushakaho mwene data ni ugukiranuka, gukiranuka ukamwubaha. Oh, ngo ubwo ni ubuntu we, ubwo ni ubuntu wagiriwe, bukoreshe neza nshuti yanjye. Icyo Uwiteka, icyo Uwiteka gushakaho mwene data gukiranuka ukamwubaha. Oh, kwa basore benshi, kwa basore benshi bikabandi, abandi bakora impanuka, abandi bari mu bitaro, mbese wowe birenze, mbese wibaza wiki? Umva, ubwo ni ubuntu we, ubwo ni ubuntu wagiriwe, wabukoreshe neza, wabukoreshe neza nshuti yanjye. Oh, icyo Uwiteka cy'Uwiteka agushakaho mwene data gukiranuka ukamwubaha. Fata uwo muntu mu kiganza, babiri babiri, fata ikiganza murebe mu maso, murebe mu maso. Mubwire ngo ibyo uri kwikora byose uzakenera Imana. Garukiraho ngaho, garukiraho kuko uzakenera Imana. Gira amagambo musengero mwatureho. Horeboshete ya bose. Mufate ugira amagambo mwaturaho, mwatureho amagambo yo gukorera Imana. Ibyo wikora byose uzakenera Imana. Icyiza garukiraho ngaho, ukorera Imana uburyo bugihari. Korera Imana ugifite ubushobozi. Korera Imana ugifite uburyo. Korera Imana. Ho shiyamos. Korera Imana. Izina rya Yesu. Hongera ukorera Imana. Hongera ukorera Imana. Haleluya. Hongera ushaka Imana. Haleluya. Hongera ugira ububyutse. Imana iragushaka. Za ndirimbo waririmbaga Imana irazikeneye. Haleluya. Ya masengesho wasengaga saa 9 Imana iracyayakubaza. Haleluya. Oh! Bya bihe wagiranaga n'Imana iracyabikubaza. Mukobwa, bya Bya bihe wagiranaga n'Imana iracyabikubaza. Mugabo uri hano, ibihe wagiranaga n'Imana iracyabikubaza. Ego. Imana ibaha umugisha. Abo wari uzi nawe utamenye, wagiye ureba umugenda. Kiwatanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigeze aho, menya ko ari ubu n'uwagiriwe. Aho nawe ujye ushima uwo mwami. Iki watanze? Iki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigeze aho, menya ko ari ubu n'uwagiriwe. Ngaho nawe ujye ushima uwo mwami. Bagabo beza bitondaga, ukuri bazi kurinda ingo zabo. Ai, abo wari uzi nabo utamenye, bagiye ureba umugenda. Abasore beza, abasore beza bitondaga, bazi kurinda ubusore bwabo. Abo wari uzi nabo utamenye, bagiye ureba umugenda. Abagore beza, abagore beza bitondaga, bazi kurinda ingo zabo.